nuvuga igice cy'umujyi gifata imirenge itatu runda gacurabwenge na rugarika indi mirenge isigaye icyenda ni igice cy'icyaro dukurikije na muri iki gice cy'umujyi reka mbere ko tuza kureba ibindi bikorwa bitandukanye byo muri aka karere mu mbere y'umuyobozi cyangwa se muyobora turi mu gihe u Rwanda kwafashe ingamba zo kurwanya iki cyorezo cya COVID-19 ndetse higeze no kuza gahunda kuguma mu rugo igeraho ingendo zimwe zirasubukurwa mbere y'uko asubukurwa izo mu ntara ariko haje kuza ikintu cy'uko intara cyangwa se umujyi wa Kigali bamwe ngo bagera bishenyi murahita mutubwira ku bijyanye n'ingamba z'umwihariko mu kurwanya iki cyorezo cya COVID-19 Kamonyi mufite umwihariko mwabyitwayemo gute ubu mukomeje kugitwara gute ko icyorezo kitarangira murakoze by'umwihariko twashyize imbaraga mu gufasha abaturage bacu kubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya coronavirus dushyira ingamba mu baturage abaturage akaba ari ubwabo babyikorera kandi bakanabikangurira bagenzi babo bafatanyije n'ubuyobozi nk'uko mwarimu bikomojeho igihe ingendo zoroshywaga amabwiriza yorohejwemo igice kimwe kijyanye n'akarere kacu nk'uko nakomeje mbibabwira ko duhana imbibi n'umujyi wa Kigali abaturage bacu benshi batuye mu gice cya Runda akazi kabo ka buri munsi bagakorera mu mujyi wa Kigali twahawe amahirwe rero ko abaturage bo mu gice cy'umujyi cyane cyane umurenge wa Runda ndetse n'igice cya Rugarika nabo bahabwa ayo mahirwe yo kugenderanira cyane mu mujyi wa Kigali kuko ariho bakoreraga imirimo yabo ariko kandi ubwo tukaba tubujijwe kujya mu ntara abaturage barabyubahirije ku cyane cyane tukanabakangurira kwirinda ingendo zitari ngombwa birumvikana ko bagendaga n'ababaga bagiye mu kazi cyangwa kubera izindi mpamvu zihutirwa ariko kandi n'amabwiriza yose muri rusange ari ukubashishikariza mu gihe basohotse kwambara udupfukamunwa kandi bakatwambara neza bakambara udupfukamunwa twujuje ubuziranenge gukomeza kugira umuco w'isuku gukaraba kenshi n'amazi meza n'isabune ariko kandi tukanareba ko ibishobora gufasha abaturage gukaraba biboneka ahahurirwa n'abantu benshi cyangwa se naho umuturage yajya kwaka serivisi ibyo twabishyizemo imbaraga kandi birakorwa ariko kandi tukanabashishikariza muri rusange gukomeza kugira umuco w'isuku no kubahiriza amabwiriza yose uko tugenda tuyahabwa n'inzego zidukuriye Muvuze ikijyanye n'umuco w'isuku ndetse munagaruka ku bijyanye kwambara udupfukamunwa ndetse n'ibitandukanye hari ikindi hari amasoko menshi mufite mu karere ka Kamonyi hano mu mujyi wa Kigali ubwo mvuze hano mu mujyi wa Kigali kuko niho BTN TV dukora cyangwa se turi muri kano kanya tugenda tubona ikibazo n'inkuru twagiye tuzikora zitandukanye mu isoko ugasanga kubara 50% by'abagomba kuririma cyangwa kwinjiramo gusiganira metero ugasanga ni ikibazo mu mfite amasoko atandukanye hari ibishenyi n'andi musanga bigenda byoroha murakoze dufite amasoko 11 yubakiye neza kandi arema ariko wenda umwihariko wacu dutandukaniyeho n'umujyi wa Kigali ni uko ayo masoko kuyemo irya bishenyi ayandi ntabwo arema buri munsi agenda ahana intera rimwe rikarema kuwa mbere irindi kuwa gatatu ayo masoko arema gutyo rero ntabwo byoroshye kuba wavuga 50% ariko zimwe mu ngamba twafashe ni uko ahubwo twagura aho ayo masoko yaremeraga tukifashisha n'ibibuga birimo hafi tukifashisha gare nko muri bishenyi tukagira ibicuruzwa bimwe bisorwa mu isoko kugira ngo tubashe kubahiriza ya ntera ariko kandi n'abantu bagane amasoko baze babone nyine ubwisanzuriro ku buryo hatabamo kubyigana ndetse no kuba amabwiriza atakurikizwa nk'uko bikwiriye nubwo buryo twifashishije ariko kandi ntago ari byo gusa harimo no kubafasha natwe nk'ubuyobozi ndetse n'urubyiruko rw'abakorera bushake cyangwa se youth volunteers n'inzego z'ibanze n'inzego z'ubuyobozi n'izindi nzego zose dukorana gufasha abaturage kuberekaho ibicuruzwa byaho bigomba kuremera gukomeza kubibutsa kubahiriza amabwiriza dukoresheje indangururamajwi zitandukanye ariko tubona bigenda neza reka muri kano kanya wenda turaza kugaruka no ku butumwa abantu baza kugira batanga cyangwa se ibibazo baza kugenda babaza ubwo mu kuza gusoza muraza no kugira inama abaturage ba Kamonyi uko bagomba gukomeza kwitwara kugira ngo bahangane n'iki cyorezo muri iki kiganiro kandi fashijwe na Trezor ndetse nagenda ku banga bw'ibyuma ndagira ngo badufashe hari inkuru igaragaza bimwe mu bikorwa bitandukanye biri mu karere ka Kamonyi tubanze dukurikire iyo nkuru hanyuma nitumara kuyikurikira turaza kureba none tureba icyiciro ku kindi tugira turebe si ibikorwa bikorwa bite ubwo ku banga bw'ibyuma mwadufasha ikiganiro ni Isura ya karere ka Kamonyi ubwo baraza no kudufasha
ngo bikosore neza ku badukurikiye. Telefone muza guhamagara mu mubona ku screen yanyu mu mudukurikiye ni 0786 86 85 3, aho muraza gutangaho ibitekerezo tuze kugenda tubakira. Mu gihe kubanga buri bantu bakiri kudutunganyiriza iyo nkuru, reka tubitire buri bimwe mu bikorwa bitandukanye. Meya, mu karere ka Kamonyi havuzwe amagambo menshi, havugwa byinshi, bati umuyobozi araza undi akagenda imyaka igashira indi igataha. Hari umuhanda bavuga wa kaburimbo uteganijwe, bamwe batuye mu bice by'aho bitazagihara baranyotewe, batari umuhanda uzakorwa kaburimbo. Ngira ngo muje kuyobora aka karere, havuye abandi bamwe batari munsi ya babiri, nabo bivugwa gutyo. Umuntu ashobora kwibaza, imodoka tubona cyangwa se bino imodoka irimo gukora imihanda tubonamo, icyizere none uko ngo inkunihirigihe byakemutse? Icyizere kirahari rwose, kubera ko imirimo yaratangiye kandi imirimo iragenda neza. Nkuko mubivuga, mwahabonye imodoka, rwiyemezamirimo watsindiye gukora iyo mirimo arakora neza, nta mbogamizi na zimwe yari yatugaragariza. Turizera tudashidikanya rero ko mu gihe yatwijeje kingana n'amezi 15 umuhanda uzaba wuzuye kandi ugakoreshwa neza. Mbwira ubundi muntu ushobora kwibaza byapfiraga hehe? Ntabwo twavugira uwari Meya, icyo gihe mwari mutarajyaho, ariko nuko hari umuntu wigeze gukoresha inama mu isantire yo mu murenge wa Rwanda akabizeza icyo gihe mu kwa gatatu, nabwira ngo mu kwa karindwi muzamwe atangiye kubona kaburimbo yatangiye kuza hano, hashira umwaka arinda avaho haza undi. Byapfiraga hehe, cyangwa ni imbaraga muzanye ubwanyu? Ntabwo twavuga ko ari aho byapfiraga bidasanzwe. Ikintu cyose kigira igihe cyacyo, ariko kandi nk'uko mubizi byose bigenwa ndetse n'ingengo y'imari ndetse n'ubuyobozi bw'akarere ku bufatanye n'abaturage, icyo bagenda babona kihutirwa kurusha ikindi. Bagenzi banjye bambanjirije bagize igitekerezo ndetse banakoresha inyigo y'uriya mushinga. Iki gihe rero nibwo twafashe umwanzuro w'uko uwo mushinga nawo wihutirwa cyane nk'akarere k'umujyi, kandi dukeneye ko gatera imbere ndetse tukananoza n'ibijyanye n'imiturire n'ubucuruzi. Ku bufatanye rero n'abaturage twese n'inama njyanama, twabonye ko aricyo kihutirwa, tugishyira mu bikorwa byihutirwa nyine kinashakirwa amafaranga. Mbere ko mu kanya gato tuza kureba kuri ya rurimbye kubanga bimaze kutubwira ko yabonetse, mukomoje ku muhanda, ariko hari ibindi bikorwa bitandukanye mu karere ka Kamonyi, ibyishingira ngo bishingira ku mihigo. Meya, iyo mujya guhiga imihigo igana kuriya, hari abantu bajya bababwira ngo ni ukwipasa muremure. Amakuru dufite ni uko mufite imihigo igera ku 100. Yego. Mu gihe hari uturere tujye twumva mu mujyi wa Kigali n'ahandi ngo bahize imihigo 18, 25, imihigo 100, muba mwashingiye gute? Imihigo 100 ntabwo ari myinshi cyane, ariko nta nubwo ari na mike. Icyo dushingiraho nyine, tubanza gushingira ku byerekezo bigari twifuza kugeraho nk'igihugu, tukareba n'igihe bigomba gukorerwamo. Ibyo twifuza kugeraho, wenda turifuza guha abaturage bangana gutya amazi, turifuza kubaha amashanyarazi, turifuza ko ireme ry'uburezi rizamuka, duhera ku nkingi eshatu zijyanye n'icyo twifuza: ubukungu, imibereho myiza, imiyoborere n'ubutabera. Ariko kandi tukanareba ibikorwa byanze bikunze tugomba kugeraho kugira ngo natwe tubashe kugendana n'abandi mu bijyanye n'ibyerekezo bigari by'igihugu twifuza kugeraho. Mbere ko tuza kugaruka kuri byinshi bitandukanye, ndabona ko ngo bimambwira ko ya nkuru yashoboye no gutungana neza. Reka tukurikire turebe imwe mu shusho n'ubundi y'aka karere ka Kamonyi mu nkuru twakurikiranye, twakurikiranye tukabona hari n'ibindi bikorwa byinshi bitandukanye tuba ari nabyo tugenderaho tubaza Meya, noneho agenda arushaho kudusobanurira kurushaho. Ubwo kwa ngo bwigima mama dufashe tugakurikira iyo nkuru kimwe n'abadukurikiye kugira ngo twiheraho batanga ibitekerezo. Bimwe mu bishimisha abaturage ni ibikorwa remezo, aho bavuga ko iyo bimeze neza imihahirane imera neza kurushaho, bityo nabo umusaruro bafite ukarushaho kugezwa ku masoko. Ibi bavuga ko bizamura imibereho. Ikibazo cyakunze kuba ingora abahizi ni mu karere ka Kamonyi ku bijyanye n'imihanda, aho bamwe bavugaga ko ari imihanda ikorwa, ariko hakagira abandi basigara bavuga ko ngo baheze mu bwigunge. Hari bamwe kandi byigeze kuvuga ko ngo bazabona umuhanda wa kaburimbo umwaka ugashira undi ugataha, ariko ubu noneho ni wa mugani uvuga ngo inkoni ihira igihe. Ubu imihanda ikomeje kugenda yiyongera mu karere ka Kamonyi. Akarusho ni kaburimbo nshya, umuhanda Ruyenzi Gihara uzanakomereza ukagera mu Nkoto. Hari kandi uzamuka Bishenyi ugana ku bitaro by'amaso. Iyi mihanda yose irimo ikorwa ni imwe mu baturage batandukanye batuye mu karere ka Kamonyi bari banyotewe,
bishimira ibikorwa bikomeje kugenda bibageraho. Amatara ku mihanda kandi nayo akomeje kugenda yiyongera, icyo bita ikaraje publique. Abaturage babigiramo uruhare, aho abatuye ahitwa mu Rugazi ni mu kagari ka Ruyenzi mu murenge wa Runda biteranyirije amafaranga asaga miliyoni 50 kuko igisigaye ari ukwaka gusa ibindi byakozwe. Aka karere kandi kavuga ko mu bijyanye n'ishoramari iba ari ntamakemwa. Ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro, mine na kariyeri nabyo ni bimwe muranga aka karere, ukiyongeraho imboga n'imbuto. Amasoko kandi kenshi nayo ashorwamo ibyaturutse mu buhinzi bwa Kamonyi, kuko ubuhinzi ari kimwe mu bitunze aba baturage, ndetse bakavuga ko amasoko ari kimwe mu bibafasha. Ubuhinzi butandukanye buri mu muceri, noneho bageze no ku rwego rwo kwiyubakira inganda. Ubara uruganda rw'umuceri ruherereye ahitwa Mukungurini mu murenge wa Mugina muri aka karere ka Kamonyi. Amakusanyirizo y'imboga n'imbuto nayo aka karere kari ku isonga. Umwihariko Kamonyi ifite kandi ni amabuye azwi nk'urugarika, aho baniyubakiye uruganda rwayo. Ibi bikorwa kandi mu baturage batuye mu karere ka Kamonyi bavuga ko bigenda bibafasha muri byinshi. Ariko kandi akarere kakavuga ko gadashobora no kwibagirwa ibindi bitandukanye birimo nk'uburezi, aho amashuri nabo batasigaye inyuma. Ubu kandi hagaragara ivuriro ry'amaso ryigenga utayisanga handi mu gihugu, kuko rikorana na mituelle de santé, ni ukuvuga ubwisungane mu kwivuza. Ivuriro ryaje rije gufasha mu buvuzi bw'amaso, cyane cyane ko byagaragaraga ko abantu bafite ibibazo by'uburwayi bw'amaso ari benshi, kandi amavuriro avura ibibazo by'amaso bikomeye akaba ari make. Tukaba tuvura amaso indwara zose zishoboka z'amaso. Ni ibitaro bitangiye vuba ariko bigaragara ko bishobora kuzafasha cyane ibindi bitaro byari bihari bisanzwe bikora. Ibi byose kandi bakavuga ko ibijyanye n'ubukerarugendo muri aka karere ka Kamonyi ndetse n'ibyiza nyaburanga bigatatse nabyo ngo bidashobora kuzibagirana. Abatuye aka karere bavuga ko nako kagombye gukorerwamo ibikorwa byinshi bitandukanye, nk'uko mva ngo ibirunga birasurwa, parike n'ahandi. Urugero naho umwami Yuhi wa gatatu maze impaka yatuye hitwa ku ijuru rya Kamonyi. Hari kandi bitare by'amashyiga biri mu murenge wa Karama, kimwe n'ishyamba kimeza ry'urukaragata naryo riherereye mu murenge wa Karama. Umuyobozi w'akarere ka Kamonyi Madame Kayitesi Alice avuga ko ibi byose bikorwa hagendeye ku mihigo, kuko intego akarere gafite ari uguteza imbere umuturage akaza ku isonga. Kafatanyije n'abafatanyabikorwa batandukanye, ariko abaza ku isonga ni abaturage. Nubwo abaturage aribo bagenerwa bikorwa, ariko n'abafatanyabikorwa bacu ba mbere, kuko ibi bikorwa byose babigizemo uruhare, kandi tukanabashimira uruhare runini rwabo kugira ngo tube tugeze aho tugeze uyu munsi. Turashimira uruhare rwa buri wese mu by'ukuri, kuko ntabwo twari kubikora twenyine nk'akarere ngo tubibashe. Ubu kugeza ubu kandi muri aka karere ka Kamonyi, umurenge wa Runda niwo wa mbere wiguriye imodoka y'isuku n'umutekano mu ntara y'Amajyepfo. Mu mirenge 101 igize iyi ntara akaba ariwo waje ku isonga. Mu karere ka Kamonyi ho mu Majyepfo y'u Rwanda, ndi Serese na wirusha amaboko, BTN TV. Ngira ngo ni inkuru twakurikiranye mu karere ka Kamonyi. Ntabwo tuvugaho byinshi, Meya twamwagiye mubikomozaho nk'ibigiye bigarukwaho, mukurikije kuri iriya mihigo itandukanye, mukurikije kuri biriya bikorwa bitandukanye. Muri ino nkuru tumaze kureba, biragaragara ko hari inganda zagiye zubakwa se Kamonyi. Hagaragara inganda zingana iki? Ni ziriya gusa? Hari izindi tubona bizamutse ahitwa Kamuhanda? Abantu bakavuga ngo ni inganda, ese ari icyanya cyahariwe inganda? Izindi zigenda zigaragara he? Zikora gute? Abaturage bafitemo inyungu ki? Murakoze. Dufite inganda twashyira ko ziri ku rwego runini, ariko hakaba n'izindi inganda ziciriritse nk'uko mwakomeje kubivuga, zijyanye n'izikora ibigori. Ariko zimwe muri izo nganda ziherereye cyane mu gice cy'Amayaga, mu gice cya Mugina, mu murenge wa Mugina na Nyamiyaga. Ni uruganda rw'umuceri, ndetse icyo twishimira akaba ari uruganda abaturage bafitemo imigabane iri hejuru ya 70%. Abaturage rero bamaze kubona ko bahinga umuceri ariko ntibabashe kubona isoko ryawo cyangwa se ngo bawurye utunganyije, bagize igitekerezo cyiza cyo kwifatanya n'abashoramari bakora uruganda rw'umuceri rutunganya umuceri wabo. Dufite umusaruro w'umuceri mu karere ka Kamonyi uhingwa cyane mu gice cya Nyamiyaga na Mugina, ndetse na Musambira na Gacurabwenge. Uwo musaruro wose uruganda rurawufata,
bamaze kubona ko kandi uwo muceri wabo hari ibisigazwa hari ibishishwa by'umuceri byapfaga ubusa abaturage bahise bagira n'ikindi gitekerezo cy'uko babyaza mu ruganda rutunganya ibicanwa bizwi nka briquette urwo ruganda narwo rufatanye n'urw'umuceri ariko kandi ubu bageze ku ntambwe yo gukora n'izindi nganda ubu uyu mwaka ku bufatanye nabo baturage n'abashoramari ba mukunguri koperative ya koprori barimo kubaka uruganda rw'ibigori kuko muri icyo gice nanone duhinga ibigori byinshi cyane kugira ngo abaturage babone aho baganisha umusaruro wabo ku giciro cyiza kandi banakomeze gutera imbere badafata umusaruro wabo ngo bawujyane ahandi babe banahendwa mu cyerekezo cyabo nyuma y'uko uruganda rw'ibigori rurangira bateganya no guhita batangira urundi ruganda rukora ibiribwa by'amatungo usibye izo nganda zitunganya ibiribwa dufite n'urundi ruganda nanone rutunganya kawunga mu murenge wa Gacurabwenge narwo ku bufatanye n'ababikira baba Bernardine bahaba ariko kandi tukagira n'urundi ruganda rutunganya amabuye nk'uko nababwiye akarere kacu na akarere gafite umutungo kamere w'amabuye dufite rero uruganda rwa Stonecraft rutunganya amabuye ashobora gukoreshwa mu mbuga ariko n'ibindi mu mbuga gushyirwa muri jardin n'ahandi henshi hatandukanye no gukora imihanda tukagira kandi n'urundi ruganda zitunganya ibinyobwa harimo uruganda rwa ngufu gin nkakomezaga kuvuga ruri hafi ku muhanda wa kaburimbo utuye ku muhanda izindi ntago twazifata ko ari inganda nini kubera ko ni inganda zigenda zitunganya ibigori ariko ukabona zikorera ku bushobozi butoya butandukanye n'izo hakaba kandi hari n'urundi ruganda tugiye kuzuza ruzatunganya ikigage ndetse n'ibindi bikomoka ku masaka urwo ni uruganda rufitwemo imigabane na rwashowemo imari na sosiyete ya Speak ariyo sosiyete y'ishoramari duhuriyeho nk'uturere tw'intara y'amajyepfo ndetse n'abandi bashoramari murakoze rurimo kubakwa mu murenge wa Runda muri Bishenyi haruguru y'isoko rya Bishenyi neza turagenda turabyishyu bitandukanye muratubwira ku nganda ubwo hari bamwe babona turi na Kamonyi cyangwa se bakomoka Kamonyi baba no mu bindi bigiye bitandukanye batari bazi ko ari akarere uretse ubuhinzi ndetse n'inganda zihari ubuhinzi burya bugendana n'ubworozi ariko hari ikindi baturage bagaruka n'ubwo tutakoresha no mu majwi cyane bati aka karere kubera iki kataba ahantu abantu basura ko tubona bajya gusura ingagi mu birunga bakajya gusura ibindi bikorwa bitandukanye mu ugasanga muri Nyungwe hari abajya gusura ibitaro rwa Kamonyi n'ingirama n'ahandi ariko bakibaza bati ahantu umwami yabaye muri Kamonyi abantu benshi banazi bumva ijuru rya Kamonyi batazi icyo ari cyo nubwo arabyavuzwemo ariko ku byiza nyaburanga cyangwa se ku bikorwa nyaburanga by'ubukerarugendo n'ibindi bitandukanye bihagaze bite mu karere ka Kamonyi muri rusange nk'uko mwabigarutseho akarere kacu gafite ahantu nyaburanga hatandukanye hari by'umwihariko muvuga ku ijuru rya Kamonyi hatuwe n'abami batandukanye ariko uhaheruka n'uwitwa Yuhi wa gatatu Mazimpaka hari kandi mu bitari bya Mashyiga ni ahantu nyaburanga kandi hafite amateka ashingiye ku muco hari naho bita mu isenga rya Nyamana aho bavugaga ko bajyaga bajya kuroha abakobwa babaga batwaye inda hakabaho n'amashyamba ya kimeza atandukanye hari kandi naho hitwa mu biti bitanu bavuga ko ari rwagati mu gihugu aho hose rero tuhafitiye gahunda yo kuhatunganya by'umwihariko ubu twarangije kubona inyigo zo gutunganya ku ijuru rya Kamonyi ndetse no mu bitare bya Mashyiga mu gihe n'ahandi hakomeza gukorerwa nyuma yo kubona izo nyigo turimo kwegera abashoramari kugira ngo dufatanye kuba habyazwa umusaruro nagarutse no ku bijyanye n'ubuhinzi nubwo mwabigarutseho cyane ariko hari ikintu kigaragara nk'umuceri hari ibindi bishanga nabyo bitandukanye harimo ngira ngo ni cya rwabashyashya hariya aho bikorwa bimeze bite dufite ibishanga byinshi ariko nk'uko nababwiye akarere kacu gashingiye cyane ku buhinzi ndetse n'ubworozi dufite rero ibyo bishanga bya rwabashyashya hari ibishanga igishanga cya Kibuza hari igishanga cya Bishenyi kugira ngo ibi bishanga tubashe kubibyaza umusaruro kandi bikoreshwe neza ndetse binagirira akamaro abaturage ibishanga byacu bya Kamonyi byahawe amakoperative y'abahinzi abaturage bose bakibonamo
bidufasha ko bakorera hamwe bakabonera imbuto hamwe ndetse n'inyongera musaruro kandi bagakora kuri gahunda imwe. Ibi bishanga rero bihingwamo cyane ibigori, ariko no muri sezo ya B na C tugahingamo imboga, bituma tugira umusaruro uri hejuru w'imboga kandi bigafasha abaturage bacu kwiteza imbere, kuko ntabwo zitinda mu butaka, zigira umusaruro kandi n'isoko ryabo bararibona kubera ko duturiye umujyi wa Kigali. Ariko kandi tunafite naho zishobora kuba zashyirwa mu gihe zaba zeze ari nyinshi, kuko tumaze kugira amakusanyirizo y'imboga abiri. Tuvuye ku bijyanye n'ubuhinzi, buravugwa cyane, nta bworozi buri muri Kamonyi? Dufite ubworozi bwinshi, ariko cyane bushingiye ku nka ndetse n'amatungo magufi, tukagira ndetse n'ubworozi bw'inkoko zitanga umusaruro ushimishije, ubworozi bwa kizungu bw'inkoko. Dufite rero no kugira ngo tubashe gufasha abo borozi bacu kubona aho bashyira umusaruro wabo w'amata, dufite amakusanyirizo y'amata cyangwa se milk collection centers 5, ariko tukaba dufite gahunda yo kugenda tuzongera. Dukurikije ku bijyanye n'imibereho myiza y'abaturage, biragaragara ko ibi byose bikorwa ruko bafite umutekano, hari icyagarutsweho muri iriya guru twakurikiye. Kugeza ubu ni mu karere ka Kamonyi, umurenge umwe ukagezeho ngo imodoka bwa mbere, ngira ngo bandi sinzi ngo ari ukubakopera cyangwa kubigiraho. Numvise ko hari akandi karere kamwe, umurenge umwe ushoboye kuyigurira, ariko Runda umwe mu mirenge igize akarere muyobora niyo yaguze imodoka bwa mbere. Igitekerezo cyaje gute? Ese ku bijyanye n'umutekano byo bihagaze gute, kuko iriya modoka tubona ndetse isuku n'umutekano murabihuze n'isuku? Yego, umurenge wa Runda abaturage bafashe iya mbere, nk'uko nakomeje mbibabwira nyine duturiye umujyi wa Kigali, kandi n'ibikorwa byinshi byiza bageraho ni byiza, kuko nta ukopera umuswa. Babona ibikorwa byinshi bagenzi babo mu mujyi wa Kigali bagenda bageraho, nabo bakabyigana bitewe n'umusaruro babona bigenda bibaha. Abaturage ba Runda bagize igitekerezo cy'uko mu rwego rwo kurushaho kwicungira umutekano ndetse no gukaza ibikorwa by'isuku, bagira igitekerezo cy'uko bakwigurira imodoka y'umutekano. Ku bufatanye n'inama njyanama y'umurenge, igitekerezo barakinoza neza ndetse babiganira n'abaturage, abaturage banagira uruhare kukumva uruhare rwa buri wese. Bagurira iya modoka, ariko kandi nta nubwo ari nayo yonyine, banabasha kwishyiriraho irondo ry'umwuga kandi rikora neza. Igitekerezo cyabo rero n'ubundi n'indi mirenge irimo kukinoza neza, ariko kandi ku bijyanye n'umutekano, umutekano cyane ucungwa n'abaturage. Abaturage bacu ku bufatanye n'inzego z'umutekano zibutwunganira umunsi ku wundi, ariko mu mirenge myinshi cyane iyo nakomeje ngaragaza y'umujyi ndetse no kuri za centre z'ubucuruzi, ku bufatanye na koperative y'inkeragutabara, abaturage bagize uruhare rwo gushyiraho irondo ry'umwuga. Ariko kandi nk'uko ari n'inshingano zacu twese nk'abenegihugu gucunga umutekano, buri wese habaho n'uburyo abujuje ibisabwa badafite imbogamizi nabo bagenda bashyirwa ku rutonde rwo kwicungira umutekano mu buryo bw'amarondo. Umutekano rero mu karere kacu umeze neza, nta kidasanzwe kirimo. Umutekano, tuvuye ku mutekano ubwo twabijyana n'imibereho y'abaturage, imyiza y'abaturage. Ese mwavuga ko abaturage kugeza n'umunota ba Kamonyi babayeho bate mukurikije n'imibereho y'abaturarwanda muri iki gihe? Abaturage ba Kamonyi babayeho neza, ariko dukomeza gushaka kubaho neza kurushaho, gutera imbere kurushaho. Ntabwo twari twagera aho twifuza, kuko ntabwo twari twagera ku kigero tubona ko umusaruro umuturage yagakwiriye kwinjiriza mu mwaka cyari cyagerwaho. Ariko niyo mpamvu abaturage bacu bakomeza gukora kurushaho, bitabira ibikorwa byabafasha kuzamura umusaruro wabo umunsi ku wundi. Nk'uko nabibabwiye, ari abakora ibikorwa by'ubuhinzi tukabashishikariza kubikora kinyamwuga kugira ngo bibazanire inyungu, ari abakora ibikorwa by'ubworozi, ari abakora ibikorwa by'ubucuruzi, by'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro cyangwa se n'ubw'izindi kariyeri. Icyo dukora ni ukubasaba kubinoza kurushaho kugira ngo batere imbere kurushaho, ariko kandi bakanabikora bizigamira kugira ngo nayo bakoreye badahita bayakoresha ugasanga ryaterambere nk'uko turyifuza ntabwo tubashije kurigeraho.
Reka tugendere kuri icyo cy'imibereho myiza y'abaturage. Mu gice muyobora hari igice navuga kigaragaramo abamateka agaragara ko yagaragazaga ko basigaye inyuma agace kantu bitazakagina, bakunze kugenda bumvikana baganira bavuga mu itangazamakuru bati ntabwo tubeho neza, ariko ugasanga nanone nuhawe inka ugasanga ngo nta kimumariye ngo ntibamuhaye ubwatsi aho yakumbye kuba intangiriro y'ubuzima bwe. Iki kibazo cy'imyumvire imibereho y'abariya abanyarwanda yo muyifata gute se mubigeze he, ndetse n'isuku y'umwihariko abaturage batuye mu cyane cyane mu kagari ka Kagina, usibye ko n'ahandi mu karere barimo bafite uko bagenda bafashwa, ariko igikomeye kurusha ikindi ni ugufasha umuntu kumuherekeza kugira uruhare nawe ubwe mu bishobora kuba byamuteza imbere. Abaturage rero batuye mu kagari ka Kagina ni abaturage cyane bahejwe inyuma n'amateka, ku bufatanye na bafatanyabikorwa batandukanye barimo Good Neighbors, barimo Karisa, twabageneye amahugurwa yo kubafasha kugira ngo babashe kumva uruhare rwabo mu mibereho yabo, ariko kandi banagenda bafashwa mu buzima busanzwe. Harimo abahabwa inkunga y'ingoboka, harimo abashyirwa mu mirimo ibabyarira inyungu nka za VUP, harimo abashakirwa akazi muri gahunda zitandukanye zigenda zitanga akazi, ariko kandi bakanafashwa kugira ngo umwuga wabo wo kubumba ubabyarira inyungu, kuko barawukunda cyane. Nk'uko mwabivuze hari amatungo bagiye bahabwa ariko ntibabashe kuyorora neza ngo abagirire akamaro. Niyo mpamvu rero twasanze icyiza ari ugushyira imbaraga cyane mu kubafasha kubyaza umusaruro umwuga bo biyumvamo wo kubumba, ariko bakabumba ibintu byujuje ubuziranenge, niba ari amavaze bakayakora neza, ariko kandi tukanabasaba ko bakwibumbira muri koperative kugira ngo n'ubufasha ubasangeyo ndetse n'amahugurwa bayabonere hamwe, ariko kandi binabafashe gutera imbere kurushaho. Turakomeza kubafasha rero kubaherekeza, kubahiriza gahunda za leta, kandi tubona bigenda neza bagenda babyubahiriza, ndetse n'ubukangurambaga ku bijyanye n'isuku nabyo birakomeje. Kwigisha ni uguhozaho, ntabwo ari ikintu cy'umunsi umwe, impinduka ntabwo ziza umunota umwe, ni ikintu gikomeza kandi kigira umwanya gifata. Rero dukomeza kubaba hafi no kubigisha, ariko kandi tubona ubushake bwo guhinduka, ubushake bwo gutera imbere, nabo inyota yo gukira nabo barayifite, kandi tuzakomeza kubaba hafi. Muvuze gutyo ariko hari ikindi kintu bagiye bagaragaza umunsi ku munsi, ibikorwa byo bakora mu bubumbyi mwarimu nabikomoje, ariko bagaragazaga ko buri soko bakavuga ko ngo banakora urugendo rurerure bakagerageza bakakuvana Kagina bakambuka bakaza mu mujyi wa Kigali, bakavuga ko bibagora. Nubwo muvuze ngo bagombye kwibumbira muri koperative, nta nubwo mwashobora kubashakira abona kwita abakiriya abantu bakazajya bajya kugura imari yabo cyangwa ibyo bakora. Kimwe mu byo twabanje kubafasha nk'uko nabibabwiye ni kubanza kubafasha kwishyira hamwe ubwabo. Ubu twari turi muri gahunda yo kubakorera koperative ndetse no kubahugura ku bufatanye n'izoye n'igiho nababwiye. Ikindi ni uko banagaragazaga ko naho babonaga inganzo yabo, aho babonaga ibumba, harimo abantu bari barahigabije. Icyo ngicyo nacyo ubuyobozi bw'akarere bwabasubije ubutaka bashobora kubonamo, bwabatije ubutaka bakuraho ibumba kugira ngo ibyo bakora babashe kubona nyine naho babikura. Ikindi ni ugukomeza kubaherekeza ku bijyanye n'isoko, nibaza ko atari na ngombwa yuko babizana i Kigali, kuko baramutse bafite koperative ikora neza natwe nk'ubuyobozi bw'akarere tubizeza kubaherekeza ndetse no kubahuza n'abo baguzi, atari ngombwa ko umuntu yikoreye vase imwe, yikoreye ikindi gikoresho runaka kimwe akakijyana i Kigali n'amaguru akagaruka, cyangwa se yanatega ugasanga amafaranga yakuyemo n'ayashiriye mu nzira mu matiki. Rero turakomeza kubaherekeza kandi twizera tudashidikanya ko bizagenda neza ndetse n'imibereho yabo ikarushaho kuba myiza. Dukurikije ku mashusho atandukanye agaragaza isura kare ka Kamonyi turimo tugenda tunabona ku maskini yacu ku badukurikiye namwe mugenda muyabona, haragenda hagaragaraho n'amashuri. Ikintu kijyanye n'uburezi mu karere ka Kamonyi nuko hegereye Kigali, bamwe bati na karere gafite ibikorwa byiza byinshi ariko ngo gatafite kaminuza. Munatubwire no ku bijyanye n'uburezi n'amashuri muri rusange. Ku bijyanye n'uburezi dufite ibigo by'amashuri bigera ku 155
birimo za primaire amashuri abanza amashuri yisumbuye ndetse na imyuga cyakora ntago twari twabasha kugira kaminuza ariko biri mu ndoto zacu biri mu byo twifuza ku bufatanye n'abikorera icyo rero twashyizemo imbaraga cyane nuko nibura abana babona uburezi bw'ibanze ndetse n'uyu mwaka tukaba duteganya kubaka ibyumba bisaga 750 bizubakwa ku bufatanye na leta ndetse n'abaturage kugira ngo abana bacu bige neza batabyigana kandi bige hafi y'ingo zabo kugira ngo ndetse n'ibyababeraga imbogamizi bikaba byatuma bata amashuri biveho birorere ibyo byumba rero by'amashuri birimo kubakwa twizera tudashidikanya ko bizadufasha kuzamura umubare w'abana baganaga amashuri ariko kandi n'ireme ry'uburezi rikazamuka kuko abana bazaba biga ari umubare mutoya mu ishuri ndetse bakora n'urugendo rutoya ikindi twashyizemo imbaraga cyane ni ukugira ngo abana batabashije kurangiza barangije amashuri yisumbuye ariko ntibabashe kubona amanota bageza muri kaminuza cyangwa ubushobozi ahubwo babashe kwiga umwuga ubu rero turimo gushyira imbaraga mu gushinga ibigo by'imyuga hari byari bisanzwe kandi byakoraga neza ariko kandi tufite n'intumbero yo kubyongera kugeza igihe nibura buri murenge uzagira ikigo cy'imyuga cyangwa se TVET hanyuma reka ngaruke ku bikorwa remezo nubwo twavuze ku mihanda tuvuga kuri byinshi bitandukanye n'amashuri ndakubakwa nabyo nabishyira mu bikorwa remezo ariko ndagira ngo ngaruke kuri kirya twabunye cya éclairage public amatara rusange ari ku muhanda bira bizafata igice kingana gute kuko ni ibintu bavuga ko bihenze twabonye hazwi nko mu rugazi hari amafoto amwe twabonye bigaragara ko amatara ari hafi gutangira gucana wese kiriya gitekerezo cyaje gute cyatwaye ibintu bimeze bite cyangwa bingana iki ese murateganya ko bizagera n'ahandi muri iyi mihanda ya kaburimbo itangiye gukorwa byo byifashe gute mu karere muyobora turashimira cyane abaturage bacu cyane bo mu murenge wa Runda mu midugudu ya Rugazi na Rubumba kuko bagize igitekerezo cyiza kandi ibyo ngibyo nabyo ni bimwe mu bizatuma n'umutekano uba mwiza kurushaho cyo kwikorera amatara yo ku muhanda ni proje izafata hafi birometero 5 n'igice ikirometero kimwe kiracaniye ibindi birometero 4 n'igice installation igeze kure amapoto yarashinzwe amatara arahari bafite gahunda ko ku muganura bazishimira ko icyo gikorwa bakigezeho ni proje nini irenga 40 million yagizwe ku bufatanye n'abaturage hanyuma natwe tubaba hafi nk'ubuyobozi kubahuza n'ikigo gitanga amashanyarazi kubaba hafi kunoza ibitekerezo byabo mu by'ukuri ni initiative y'abaturage kandi twe dushima cyane nk'ubuyobozi ariko kandi dukomeza no gushishikariza abandi hanyuma natwe ku rwego rwacu nk'akarere cyangwa ubuyobozi hari natwe ibindi bikorwa duteganya kuzakora hari ukuba twacanira umuhanda munini wa kaburimbo kuva aho tugabanira na Kigali kurinda tugera aho tugabanira n'akarere ka Muhanga hari ugucanira imihanda mishya tugenda dukora ya kaburimbo ibyo natwe turabifite muri gahunda ariko tunakomeza gushishikariza abaturage bose kugira ibitekerezo byiza kugira umusanzu mwiza batanga nabo nk'uko abo bo mu murenge wa Runda babitangiye kandi bikaba bigenda neza reka dukomeze tugenda turiba byinshi bitandukanye mu kugaragaza isura karere ka Kamonyi hari abadukurikiye bashobora kugira ibitekerezo ku banga bw'ibyuma baraza kumfasha tugende twakirana kuri telefone telefone niyo mubona ku ma screen yanyu n'ujya kuduhamagara ugabanye volume ya televiziyo cyangwa se ugiye hirya kugira ngo twumvikane dusigaje iminota mike kandi n'umuyobozi wa karere ka Kamonyi araza kugira n'ubutumwa za guha abanyakamonyi ndetse n'abagenda Kamonyi bivuze ko turakira abantu mwanya muto bwo ku banga bw'ibyuma baradufasha uza turagenda tumwakira telefone twamaze kuyifungura birumvikana mugere ko dutegereza abantu kuri telefone ubwo muragenda murusho no kutubwira ikigaragara nuko mwagarutse kujyanye n'ubucukuzi hari ibirombe bijya rimwe na rimwe akaberamo impanuka ariko amugane nta nyine ibibazo bigaragara ku wakoze ibirombe mugira umwihariko uwuhe kuko hari za rukoma n'ahandi usanga hari ibirombe byinshi naho muraza kugenda mutubwira ingamba mufite ku birombe by'umwihariko dufite imirenge icukurwamo cyane amabuye y'agaciro ariko kandi hakajyamo nuko tugenda tubonamo ikibazo cy'impanuka ndetse zitwara n'ubuzima bw'abaturage bacu umurenge wa Rukoma cyane ku isonga ndetse n'umurenge wa Ngamba n'umurenge wa Kayenzi muri hangana gato twakiriwe halo abe biro neza
Allo? Ok, ngira ngo ntabwo dushoboye kumvikana. Baramukomeje mutubwira. Cyo nababwiraga rero nuko kugira ngo bitubyarire inyungu kandi byo kudutwarira ubuzima bw'abaturage, nuko twashyize imbaraga mu kwigisha abaturage ari ababikoramo, ariko kandi no gusaba ababikora kubahiriza amabwiriza, amabwiriza ajyanye n'ubwirinzi, gucukura ahantu babona hadashobora gushyira ubuzima bw'abaturage mu kaga, kugira abakozi bafitemo ubumenyi bashobora kumenya niba ikirombe nta mpanuka cyateza, bakabona kubwira abaturage kubyinjiramo. Ariko kandi turifuza mu gihe kiri imbere ko tuva mu bucukuzi bwa gakondo ahubwo tukinjira mu bucukuzi bwa kinyamyumwuga, aho turinda abaturage bacu kwinjira mu nda kibinjiramo imbere mu byobo, ahubwo hagakoreshwa amamashini ndetse n'izindi tekinoloji zishobora no kutwongerera umusaruro kandi zigatuma umusaruro wiyongera kurushaho. Ok, ibyo rero ni bimwe mu bibazo bitandukanye byagendaga bigaragara cyangwa ntibibazaga ngo wakorwaga iki. Murumva ko akarere ka Kamonyi gafite ingamba. Reka twakirane kuri telefone. Hello, BTN. Ngiriwe neza. Ngiriwe, ninde tuvuganirere he? Ndayisenga mperere y'Imuhanda. Ego. Oya, ni iyo kaminuza nayo bazayihashire. Bazayihashire? Nayo bazayubake. Kandi Muhanga byababira hafi muza Kamonyi nyine. Nayo yatubera hafi. Okay. Ni ahubwo harakari kano ushaka kugusaba. Hari nimero wigeze kuma wa musore cyaje nakubwiraga wa musirikare yateye icyuma, za nimero wazimbwiye uzimbwira wihuta sinabona ukuntu nzandika. Eh. Okay. Bwongere. Ugira ukurikira ibiganiro urazumva. Okay, ohereza ubutumwa kuri 0784 89 2020. 0784 89 2020. Iyo ni nimero muduheraho amakuru. Urakoze cyane. Urakoze. Okay, harakoze cyane. Ubwo yaratandukire gato ariko yaratimuzubake na kaminuza, ngira ngo nawe yabunganira mwanavuze ko biri mu ndoto zanyu. Ubwo n'aba Nyamuhanga nyine no baza kuhiga. Reka twakire nabandi. Hello, BTN. Hello. Biriwe neza, ugabanye volume ya televiziyo yawe cyangwa ujye hiryayo? Ndagaje ngabanye. Hello. Yego, ninde tuvuganirere he? Bavuganaga n'umuntu witwa Uwase Alice, tuye mu karere ka Kamonyi. Uri bazi na wameye? Yego. Nabazaga nimba uriya muhanda wabishe n'ibya ku bitaro by'amaso. Ariko hari uwo barimo gukora n'uwo hino yaho. Nawe ugerayo niyo nabazaga nimba bazaho dukorera natwe. Wowe utuye Bishenyi? Nge ntuye muri Muganza. Okay. Uriya muhanda ujya ku bitaro by'amaso. Namwe munyotse na kaburimbo araje abasubize. Turakoze. Okay. Turashimira n'umuyobozi wacu. Ku bikorwa byiza badufasha, akaba ari iterambere ryiza. Urabona ko ibintu bikataje. Yego. Okay, urakoze cyane. Mwamusubiza. Murakoze. Nagira ngo musobanurire ko muri iki gihe turimo gukora nyine umuhanda ugera ku bitaro by'amaso ariko uhindukira Bishenyi kuri station, ariko mu cyerekezo Kigali cy'akarere dufite gahunda yo kuzakora imihanda yose cyane cyane yo mu gice cy'umujyi, kandi kazakorwa neza mu buryo burambye. Ngo rero nababwira ngo nibahumure nabo bazagerwaho, usibye ko n'ubundi mu bufatanye nabo nk'abaturage mu bikorwa by'umuganda muri gahunda za VUP n'ubundi iyo mihanda irakorwa nubwo wenda bitarimo kaburimbo. Okay, turakira abandi bake kuri telefoni, turagenda dusatira umusozo w'ikiganiro cyacu kugira ngo umuyobozi w'akarere ka Kamonyi aze no kugira ubutumwa atanga. Muno afite inshingano nyinshi n'akandi kazi gakomeze kugira ngo tutabamarira umwanya. Allo, BTN. Allo. Ngiriwe neza. Yewe. Ndi tuvugana mu rerehe. Ego. Ariko uriya muhanda ubanye ku bitaro bya Remera Rukoma.
Ubwo bivugiye ko akarere kakimuka kavaho ngaho bamwe baravuze ngo babahungishije ibikorwa remezo. Hari gahunda bari bafite n'ubwo ngo gushiramo kaburimbo mu buryo bwo kumanagira ubuzima bw'abaturage. Se nta iyo gahunda yaba yarasubizwe cyangwa biracyari muri plan. Arakumva rwose araje abasubize. Murakoze cyane. Uwo muhanda n'ubu ngubu urimo gukorwa, urakorwa neza, ushyirwamo rateri, turacyakora mugurwa mu buryo bw'umuhanda w'igitaka, ntabwo twari twabasha kubona ubushobozi bwo guhita tuwushyiramo kaburimbo, ariko buri mwaka uwo muhanda ugenerwa ingengo y'imari y'amafaranga awufasha guhora ukorwa kandi ukamera neza. N'ubu igihembwe cya kane kirimo kirakorwa, ni umuhanda ukorwa, ufite inzira z'amazi, ushyirwamo itaka rikomeye cyangwa se raterite bituma bitanyerera. Ariko n'ikijyanye na kaburimbo, turabizi ko abaturage bacu bo mu murenge wa Rukoma bafite inyota koko yuko uwo muhanda ushyirwamo kaburimbo. Turabizeza ko uko ubushobozi buzagenda buboneka icyo gikorwa nacyo cyazagerwaho. Reka niba ari kuri telefone n'undi muntu tumwakire, turagenda dusatira umusozo mu kanya gato, tuze twumva ubutumwa bw'umuyobozi w'akarere kugira ngo dusoze. Halo? Bitene, halo? Mwiriwe neza? Mwiriwe. Ninde tuvugana, mwerere he? Nitwa Teo mu murenge wa Sarama. Yego Teo. Nagira ngo ngire icyo mbaza Meya. Ikiganiro yaduhaye ni cyiza ku iterambere rya Kamonyi. Yego. Ariko mu bigaragara yavuze uruhare Kamonyi irimo ibice bibiri, hari igice kigaragaza umujyi n'ikigaragaza icyaro. Numvise rero bibanje ku gice kigaragaza umujyi cyane. Ariko nabariza nko mu murenge wa Sarama cyangwa n'uwa Kayumbu, ahagaragara umuhanda uturuka ahaturuka ku iteme rya Kayumbu wenda kugera ku karere ka Muhanga ku mugezi bita Kayumbu nyine. Yego, turakumva. Ibiraro byose biri kuri uwo muhanda biragaragara ko bitari umuhanda atari nyabagendwa. Nibazaga ngo ni igiki bateganyiriza uriya muhanda cyangwa se abaturage batuye mu mirenge ya Kayumbu na Karama muri rusange. Arakoze. Urakoze cyane. Arakoze. Wenda nuko yumvishe tugeze mu gice cy'umujyi, ari ku gice cy'icyaro, ni naho hari imirenge myinshi, ni naho hatuye umubare munini w'abaturage. Muri iki gihe cy'ibiza twagize ikibazo gikomeye cyo gusenyukisha ibiraro bigera kuri 20. Ku bufatanye n'abaturage turabashimira cyane ko ibyari biri mu bushobozi bwabo twarafatanyije dushaka ibiti nk'akarere, twishyura abatekinisiye barakorwara. Ariko nagira ngo mumare impungenge ko kuko byihutirwaga cyane kandi koko iyo mirenge yagaragaraga nk'igiye kuba ukwayo kuko kuyigeramo byabaga bigoye, ubuyobozi bw'akarere bwashatse ingengo y'imari ntoya yo kunganira by'umwihariko umurenge wa Karama na Kayumbu. Ndetse ubu hakaba harimo ibiraro birimo gukorwa, hari ikiraro cyari cyaracitse kigana aho turimo gukora Centre de Sante ya Kayumbu mu kagari ka Giko na Muyange. Icyo kiraro kirimo gukorwa kandi kigeze ku musozo. Hari ikiraro gihuza kinini gihuza na cyari cyaratwaye we gihuza umurenge wa Karama ndetse na Kayumbu, aho arimo kutubwira winjirira ugahita ugera kuri Centre ya Manyana. Icyo kiraro nacyo cyahawe amafaranga kandi nacyo ndumva imirimo yo kugikora yaratangiye. Ndetse hakabamo n'ikindi kiraro cyambuka kiva mu murenge wa Musambira, hafi y'umurenge wa Musambira muri Centre ya Manyana ugana Ibusoro cyangwa se ku murenge wa Kayumbu. Icyo kiraro nacyo cyahawe ingengo y'imari muri uyu mwaka kitangiye gukorwa, ariko no ku bufatanye n'abaturage. Harimo n'ibindi biraro rero nk'uko nababwiye ibyashakiwe amafaranga ntibirenga 4, ariko turacyafite ibindi biraro bigera kuri 20 bitugoye kubikora. Icyo tumwizeza gukomeza gukora nk'abaturage n'ubuyobozi ni uko tuzajya dushaka ubufatanye hagati yacu nabo, ari ugushaka ibiti bishobora gukoreshwa, ari ugushaka amafaranga make mu ngengo y'imari yunganira abaturage. Ariko turamwizeza ko iyo mihanda rwose igomba kongera ikaba nyabagendwa.
Murakoze cyane, reka twakire undi umwe twite twumva ubutumwa dusoza. Ikiganiro ni isura y'akarere ka Kamonyi, gediseretse ntarushe amaboko, mutumirwa n'umuyobozi w'akarere ka Kamonyi, Madame Kayitesi Alice, niwe turi kumwe muri iki kiganiro, aho amaze kuduha isura nyayo y'akarere ka Kamonyi, yatubwira byinshi bitandukanye. BTN, hello? Hello? Okay, yundumva tudashoboye kumvikana, turakira umuntu umwe hanyuma tuze kwita dusoza. Nibyo ndimo mvuga ko twarimo tureba byinshi bitandukanye mu karere ka Kamonyi, hakaba hasobanuye byinshi bijyanye n'ubuhinzi, ubworozi, ubukerarugendo, ibikorwa remezo, umutekano ndetse n'ibijyanye n'imibereho myiza y'abaturage n'ibindi byinshi bitandukanye. Wagabanya volume ya televiziyo yawe, turakumva. Niriwe. Niriwe neza. Murakoze, nagira ngo nitwa Adrien Nuye, Nyarugenge, karere ka Nyarugenge. Nagira ngo mumbarize Meya ngize Imana rwose kuba mwatijeho kino kiganiro. Yego. Urebye ku karere ka Kamonyi, inyuma y'akarere ho ubwaho hari imihanda myinshi ijya mu mazu meza arimo kuhazamurwa. Ariko iyo urebye nk'umuhanda uva uca inyuma y'akarere ukamanuka ugatanu bita mu Kagarama, uwo muhanda uramanuka ugahingukira hasi mu Nkoto. Iyo ugeze ahantu bita mu Kagarama, uwo muhanda bakunda gushyiramo VUPs tukawukora, ariko igihe cy'imvura iyo kigeze rwose n'abanyamaguru ubwabo bakuramo inkweto bakagenda n'amaguru kubera ubunyereri buhaba. Okay. Nagira ngo mumumbarize, ese uriya muhanda bo ko banabibona nabo ubwabo ugihe cy'imvura ko nabo badashobora kuhanyura, bateganyiriza iki ko ari ikibazo kimaze igihe kinini? Urakoze cyane. Ikindi cya kabiri, nagira ngo mumumbarize, ngira ngo nakunda kuhagera niba ajya abona umwanya, ariko iriya mihanda y'inyuma y'akarere hose iyo uzengurutse hose imihanda ntabwo ikoze, wagereranya n'utundi turere abantu bakunda kugendamo rwose. Kuki nibuze bategereje gukora imihanda iri inyuma y'akarere? Abantu bafite ibikorwa bitandukanye, ariko nyine tugatimba intege no kuba twasohora amafaranga cyangwa ibindi bikorwa kubera imigendekere y'imihanda yabo. Murakoze cyane. Murakoze. Ok, nakwambiye murasoreza kuri ibi bibazo wabajije, hanyuma muhite munagira ubutumwa mutanga dusoza ikiganiro cyacu cy'uyu munsi. Murakoze. Ikibazo cy'imihanda yo mu murenge wa Gacurabwenge ni mu kagari ka Gihinga avuga, ni naho hubatse ibiro by'akarere, hagirimo n'imiterere nyine y'ubutaka bwaho, ni ubutaka buba icyondo mu gihe cy'imvura, ariko mu gihe cy'izuba ukabona ko bigendeka neza. Nk'uko yarabikomojeho, iyo mihanda yose tuyikora muri gahunda ya VUP, kugeza ubu nibwo bushobozi dufite, nta bundi burenzeho, ariko icyo dufatanya n'abaturage nuko niyo ari mu gihe cy'imvura nabwo tugerageza gushaka itaka rikomeye nka laterite tukaba twashyiramo tugakoresha. Uko yabigaragaje rero turakomeza kugenda tubyitaho, ariko icyerekezo cyacu nk'akarere nuko tuzagera igihe imihanda yacu izabikoze neza, ndetse byanashoboka ikaba yanajyamo na kaburimbo. Ariko kandi mu gihe tutari twabasha kubona ubushobozi burenzeho, turakomeza gushyira imbaraga mu bufatanye n'abaturage, gukoresha umuganda, gukoresha na VUP, ariko kandi hanashakwa inyunganizi yindi yadufasha kugira ngo iyo mihanda igendwe neza, na cyane ko ari agace gatuwe, ni n'agace tugiye no kubakamo n'ikigo cy'amashuri, kandi kanatuyemo n'abaturage, birumvikana ko bigomba gukorwa kandi bikagenda neza. Nsoza rero nagira ngo mbashimire uyu mwanya mwaduhaye, ariko mfata aka kanya kugira ngo nshishikarize abaturage bacu ba Kamonyi gukomeza kubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19, bubahiriza amabwiriza yose duhabwa n'inzego z'ubuzima ndetse n'inzego z'ubuyobozi, birinda kuyarengaho, cyane cyane mbasaba ko mu gihe basohotse bagomba kwambara agapfukamunwa kandi bakakambara neza, ariko kandi bakanambara agapfukamunwa kujuje ubuziranenge. Turabasaba kandi kurushaho gukomeza kugira umuco w'isuku, buri wese yitabira gukaraba intoki kenshi n'amazi meza n'isabune, ariko kandi tukanirinda kujya mu bikorwa bibujijwe, harimo ibikorwa by'utubari, hari ibikorwa by'amateraniro atemewe. Turabasaba rwose kubyirinda kugira ngo twese dukomeze dufatanye mu rugamba rwo kwirinda ndetse no gukumira iki cyorezo cya COVID-19. Ibindi rero ni ugukomeza gufatanya mu bikorwa by'iterambere. Turabashimira cyane, ni abaturage beza kandi badufasha, ariko turashaka kwihuta kurushaho,
rero dukomeze duterane intambwe kugira ngo dutere imbere tugere aho twifuza. Arakoze cyane. Ni naho dusoreje ikiganiro kigaragaza isura ya karere ka Kamonyi. Ni ikiganiro nizera ko cyabafashe kumenya byinshi bitandukanye ku bikorwa bitandukanye bikorwa muri aka karere ka Kamonyi, ku bijyanye n'imibereho myiza y'abaturage, iterambere, ibikorwa remezo ndetse n'ibindi bitandukanye. Mashimira namwe mwese rero, hari abanyakamonyi benshi n'abandi mwese bana mudukurikiye hirya no hino mu gihugu ndetse no hanze y'u Rwanda, reka tubifurize gukomeza kugira ibihe byiza munogerwa na gahunda Biten TV ikomeje kugenda ibategurira. Meya, reka tubashimire, mwakoze cyane. Murakoze namwe Celeste. Ni umuyobozi w'akarere ka Kamonyi, Madame Kayitesi Alice, niwe twari kumwe muri iki kiganiro. Tunashimiye by'umwihariko, reka nshimire bagenzi banjye bafashije kubanga bw'ibyuma Irene ndetse na Trezoru. Reka namwe mwese mbashimire mwese mwari mudukurikiye ikiganiro nk'iki rero nakagaruka. Izindi gahunda nazo za televiziyo zirakomeje. Gendisa risa n'aho urushamaho kumbifurije gukomeza kugira ibihe byiza bizira coronavirus.